nabakuru babo bakongera bakabalansinga niba bahugire mu bato gusa nibyo ariko ndari hari impamvu bari kwita ku bato cyane kirango ni mugoroba ninjoro abantu benshi bari babana bari bahari kuri space yabaye bari bategereje kumva icyo Mugisha Samuel ari buze gukomoza nawe kugusubira inyuma kubona tipe y'igihugu ti mu Rwanda tutakibona performinga cyane nk'uko bikwiye muri turudi Rwanda no mu yandi marushanwa nawe wenda hari akantu gato nakuyemo bivugaho kirango fava nimba yakabonyeraza kukadukinira nawe yakomoje yavuga ko hano hari mu gaseke harimo ibintu bi eh harimo akantu kabiri harimo harimo akantu gato kamwe ka Mugisha Samuel yana twa turudi Rwanda 2018 akubona kambere kaje buraza kukadukinira nawe yakomoje avuga ko abona batakitabwo nka mbere nkuko bitwabgagaho bikaba bituma nabyo wenda byaba ari bimwe mu biri gutuma wenda tutabona performance kindi nuko bivugwa ko nubundi umushahara fatizo ntawo biterwa nuko bagenye cyangwa se kwa kundi tubona umuntu uvuga ngo yatwaye agace runaka cyangwa yabaye wa mbere mahazamuka ngo wenda bikavuga ko ari yo mafaranga kenshi usanga bakukana kurusha uko bababwira ati isiganwa rirarangiye tugiye kumara iminsi bi muri hoteli mufata iki n'iki n'iki indi tatu bagatanyuma yawe nibyongere kwitabwa ni ibintu byinshi bagarutseho ariko Mugisha Samuel niwe turaheraho hanyuma tuze kuza kujya kuri mugenzi we Haji Janvier watangiye nawe gukina neza nimba mbyibuka yavuze za 2011 nawe hari byinshi yavuze avuga n'imbogamizi bagiye bahura nazo rushobora kuba wenda n'ubu bikirimo kumva ko ni ibintu byatangiye kuva kera tubanze twumve Mugisha Samuel uko yafashe nk'ama segonda make tugatumikira abantu Tujibicu na MTN Gura paki yo guhamagara cyangwa bana internete ubu mwe mu banyamahirwe ba buri munsi buri cyumweru ndetse na buri kwezi bazegukana cash n'imembo bivinda agaciro kajya kuri miliyoni 200 Kanda kanyenyeri jana mirongo ine urwego na kanyenyeri 345 urwego cyangwa ugana umu agent wa MTN ukugura pake zo guhamagara bando za internet n'amayinite ni kongera amahirwe yo gutsindira gutembera imisozi igihumbi muri rutema ikirere amamiliyoni n'ibindi byinshi aba agent ba MTN namwe murayishiwe ukurushaho kugurisha pake zo guhamagara bando za internet n'amayinite ni kongera amahirwe y'ubutsinda moto n'amafaranga menshi buri cyumweru ndetse na buri kwezi kanda kanyenyeri 184 urwego cyangwa kanyenyeri 160 urwego ugurije cyane utsinde tujibicu na MTN amategeko n'amabwiriza birakurikizwa umukinnyi wo mu ikipe y'igihugu ntago agira umushahara uhoraho ariko nibaza ko agira ibyo agenerwa igihe yahamagawe muri ikipe y'igihugu kandi ibyo ngibyo byo byabagaho mbere ntago mvuze ko bitabayeho ariko byageze aho birahagarara nkeka kari nacyo kintu cyagiye gica abakinnyi intege umukinnyi yego yitabwaho na club ye ariko igihe ikipe imukeneye mu ikipe y'igihugu bagomba kumumenya kuko babyita ubwo wenda twabyitaga nka Fred Mission bakangwa mission urumva biratandukanye baragwereza mission ariko ku rundi ruhande ubwo uba witabwaho n'ikipe ya ukinira ubwo wenda niba atari ibanga ry'akazi suba umushahara ubuzwi igihe wenda bagutumiye muri mission cyangwa se igihe hagiye kuba nka Tour du Rwanda urebye iminsi bara umukinnyi abandikiwe umushahara ungana gute cyangwa se baragena bitewe na budget y'ibiriho muri icyo gihe ibyo byo wenda biratandukanye nta nubwo ari nibanga ubwo navuga ko binababaje cyane burya birababaje nk'umuntu w'umuyobozi wenda akavuga ati cyangwa se n'abategura Tour du Rwanda kuko Tour du Rwanda ni ikintu kinini birababaje kuba wavuga ngo twayiteguje n'amafaranga wenda agera kuri miliyari y'amanyarwanda ugasanga mu bakinnyi bayikinnye nta n'igihumbi cy'amafaranga y'u Rwanda bacyuyemo bavanyemo ari icyo bacyura ni ugutaha bakaryama bakarya muri hoteli icyumweru cyarangira bagataha iwabo nyeka ko nta mushahara cyangwa se amafaranga bagenerwa ku munsi iyo bari gukina Tour du Rwanda kereka iyo yagize Imana wenda akitwara neza akagira igihembo ahabwa mu
ngo bamwumvishe uwo ngo ni Mugisha Samuel yarari gukomoza nawe kubyo abona bishobora kuba bituma wenda umukino w'amagare abona cyane cyane muri timu Rwanda mu ikipe y'igihugu utari kugenda nk'uko twabibonye muri za 2014 ariko nanone akavuga ati ni gute nk'umuyobozi uvuga ko irushanwa ryateguwe wenda urugero yakoresheje rw'amafaranga ari hejuru ti wenda miliyari zingahe 12 ariko ugasanga mu bakinnyi bakinnyi iryo sigana ryose nta n'umwe ufite munibura miliyoni 5 cyangwa zingahe yahawe ataho ugasanga no gutahira kujya muri zo hoteli cyangwa hehe ariko ejo mu gatahati rero kutitabwo kwa kina byo bishobora gutuma abakinnyi badasubira inyuma nibwo umukinnyi ari bujye mu mwitozo akabazi ko nta kina ari buvate ati nta mushahara afatiza ubaho biterwa nuko witwaye mwirushanwa nimba watwaye agace runaka iyo bagiye kujya kuri stage hari amafaranga kuramo icyo gihe nawe nicyo kintu ugomeza gutahira ubwo sinzi rero nimba mu magare ndakeka n'abantu bari kurikina space nigeze kubona ko ararimo na ministeri ya sport nigeze kuyibona we ko yari hari bwo nabo bafite uko bagomba kubikora bitewe nuko bagiye bumva ibyumviro by'abakinnyi ikiza nuko bumvise ibitekerezo kandi binaremereye binakomeye dukumbuye kandi Rwanda twabonye za 2014 dukumbuye uyu nguyu niwe menya tuheruka ni uheruka gutwara tu di Rwanda 2018 birababaje kubaka kanya uyu niwe wari umukino tubona ko dufite mu bushobozi kandi mu buryo bugaragara ariko usubije amaso inyuma ubona ko byasubiye inyuma cyane ku rwego rwo hejuru kandi ntago ari byo abantu bifuza cyane ntago ari byo abantu bifuza ni mu mboni zero za Mugisha Samuel niko we yabyumvaga niwe twe turi kuganiwe twe turi kumva kakanya ni muri space yabaye ni mugone ho yabitambukirije cyane cyane ko bari kuvugana nyine twe bari kuganira kureba se niki kiri gutuma nyine tutabona ya performance twabonaga muri ya myaka twabonaga koko timu Rwanda ihagaze neza turi Rwanda ziraza twabonye banda Isenga Valence bazitwara twabonye ba riba Jean Bosco umwe w'umusanze siwe Jean Bosco ni nabandi rero nawe urumva nibyumvira cyo ariko siwe gusana abonye harimo bagenze benshi ariko buriya uratekereza ibintu Jean Bosco mu minsi yashize yatangaje avuga ko ku murwa bitoke nundi wabitangaje avuga ko Jean Bosco ubu ngubu aka kanya ari umwe mu batwaye turi di Rwanda ariko cyane ariko bakaba batabaye ubuzima ba buteye agahinda ubwo rero rwose yaba ishyirahamwe ry'umupira nako ry'umukino wo gusiganwa ku magare Ferwasi yaba na mini sport bafite kubitekerezo bakareba ese ibitekerezo ababana batuzi babahanga bakoze umukino bakitwara neza ibitekerezo batanze ko byashyirwa mu bikorwa kugira ngo bigende neza muri bo hari ba munyaneza Didier twabonye ibitekerezo byabo Mugisha Moyes twabonye ibitekerezo bye ariko na Haji Janvier yarahari ku space yageze n'umwanya nawe yagira byinshi yakomozaho cyane cyane no ku rugendo rwe 2011 avuga ibibazo nawe kuva muri icyo gihe nabyo byari birimo ukajya kumva ko kuva muri iyo myaka byari birimo ariko bitaratumbagira ngo bibe bifata inyungu ko turi kumva babo ubu ngo bari kubitangaza nawe aba bantu bafite agahinda Haji Janvier nawe hari icyo yatangaje nza mu kipe y'igihugu hamaje kuzamo challenge imezo rya twazaga mu kipe y'igihugu tugakina yego kwamara gukina abatoza bakagabanya abakinnyi iyo mvuza bakagabanya abakinnyi amafaranga bakoreye mu byiciro bitandukanye ugasanga hari uwo bahaye menshi undi bakamuhereza make ibyo bintu ni ibintu ntaje birimo ariko bimeze niko byari byubatswe ariko nyamara uko byagendaga ntabwo abahembwaga menshi ariko aribo bakoraga cyane ahubwo bwa bunararibonye bafite mu mikino nibyo byatuma bagahabwa amafaranga rero umunsi umwe ibyo byo bamwe barabiza umunsi umwe nigeze kwicara ari umwana wigeze gukina isiganwa n'inyuma ho gatoya manani hashize icyo gihe harashize nk'imyaka nk'ibiri nk'itatu urumva nayo maze kugira experience kuko ndi mu bantu bageze amahirwe baza mu kipe vuba y'igihugu byihuse cyane kuko natangiye kuri single speed bike mbwa mbere butare nyuma y'amezi nk'ayo nibwo naje mu kipe y'igihugu icyo gihe rero ubu ndi kunyaruka kugira amasaha atadufata icyo gihe nigeze kwicara mu kipe y'igihugu icyo gihe harimo umuntu harimo Sempoma harimo ba Jonathan Boyer bari abatoza umunsi umwe ndabaza ati se ubundi teamwork yuri gukora teamwork ngo dusobanurire iki sobanuye yego baradusobanurira ariko icyo gihe impamvu ndi kubabwira nari maze kugira experience y'uko kipe zikorana
abakinnyi uko bakorana n'uburyo duhembwa nari maze kubigiramo experience ntabwo byari ibintu barambeshya baransobanurira ndabye ati none se iyo ugiye gufata umukinnyi umwe umuhaye amafaranga angana utya undi umuhaye angaha motivation ubu guhereza uwundi mukinnyi amufashije ni iyihe umushahara w'umukinnyi runaka uzwi byari bimeze gute mwari mufite umushahara yes or not swanganaga gute burya rero ntabwo to be honest ngiye tujya gutangira ntabwo ari umushahara ntabwo bavuga ngo umukinnyi ahembwa twarahembwaga ariko tugahembwa na Jonathan Boyer wari umutoza w'ikipe y'igihugu ntabwo ari amafaranga yatumarukaga muri ministeri runaka cyangwa se muri Ferwasi yari amafaranga y'abaterankunga bateraga inkunga ikipe y'igihugu yego icyo gihe rero buri mukinnyi yahembwa ntabwo ari umushahara ungana buri mukinnyi afite amafaranga yemererwaga arabazaga bagahera ku madorari 75 kuko twabahembwaga amadorari yego arabageze ku madorari harabahembwaga 125 abandi bo ndavuga ku mafaranga nagejejeho muri icyo gihe ariko hari ikindi cyabagaho twakoraga training camp ya buri week ya buri cyumweru mu gihe turi kwitegura amasiganwa mu gihe kigiye kunywa nka meza ane cyangwa atatu iyo training camp buri weekend nabwo batanga amafaranga atandukanye hari uwahembwaga 750 agiye gutaha iyo minsi biragiye kumara mu rugo kwa gatanu yari itatu kwa gatanu kwa gatatu no ku cyumweru kwa mbere tukagaruka yego hakaba hari amafaranga batanga ibyo bita hari ahantu bashyiraga ama sprint mu rwego rwo kwiga kuntu abantu ba sprinter kuzamuka ngayo nguko rero yitwa Hadi Janvier ni umwe mu bakinnyi b'amagare n'abaye kapiteni w'ikipe y'igihugu y'umukino w'amagare mu mwaka 2014 ubwo batsindira begukanaga nabwo Tour du Rwanda ari kuvuga uko byari bimeze icyo gihe ukuntu byabaye ko bari banasezeranyije amafaranga ariko bikaza kubamo kutumvikana bikaza kubyara ikibazo bakagabana ariko nako akumvisha ko nta muntu wagiraga umushahara we ufatizo runaka yahembwaga byaterwaga na experience ufite cyangwa se n'ubunararibonye afite bigatuma ahabwa ayo mafaranga ariko umva ko ni ibintu byahereye no muri icyo gihe naho hari harimo utuntu nk'utwo ngutwo cyane cyane ko yagiye anabaza si team aka ni iyihe kubera iki ahumvishe ko aravuze ati yigeze no kubaza umuyobozi ati se kubera iki niba muvuga ko iyo team aka mutubwira dukore iyo timu aka nibwo kuki mu gihe hari umukinnyi umwe mushobora guhereza amafaranga runaka undi nayo mukamuha iyo motivation muri guha umukinnyi umwe abandi ntibayihabwe bizagenda guturumva ko n'icyo gihe nabwo byari birimo ariko bitaragafasha indi nabwo rero minisport cyangwa se na Ferwasi muri rusange baraza kurebera hamwe barebe ko twakongera kubona abanyarwanda bishimiye umukino w'amagare kuko abakinnyi umukino w'amagare barakwereka ko haracyarimo ibibazo bafite haracyarimo imbogamizi bari guhura nazo ubwo rero byo ni bimwe mu byavugizwe muri iyo space yabarimo nabandi bagiye batanga ibitekerezo bagiye batandukanye ariko abone bo bamwe mu bibanze nagerageje gushaka kugira ngo twumve nibura ibyo bavuzeho n'ikiriko n'amaranga mutima yabo n'ikiri ku mutima wabo n'icyo bifuza nyine kugira ngo gikorwe twongere kubona igare koko ngayo nguko Edzo yamaze kugira hano asanzwe adufasha buri wa gatanu mu gace twise sport politics aho duhuza politike na sporo kandi bifite isano muzi rwose
kandi iyo bina byaye umusaruro buriya bibyara umusaruro ufite ryareme rikomeye cyane ariko nanone buri umuntu biterwa n'umujyu yabijyanyemo rimwe na rimwe hari n'uburyo ushobora kubikoresha nabi ntibize kuza kugenda neza ariko iyo wahisemo ko bigenda neza bitanga umusanzu ukomeye kandi bikagenda bia Ezo bites. Sawa cyane, umeze neza. Uwa gatanu mwiza. Kuri twese. Ariko ziramubona. Yongeraho babes. Oya. Ibyo bintu batuzanira, ibyo ni. Ni bya babes kandi gute none, gute none. Kandi igitekerezo cyaturutse ku bajam. Ah, rasubeshere rwose. Si, cyaturutse kwa fab. Ngo tutusikize ngo bebe. Ana ese ati tujisize. Ara tutujisize. Tutusigise baby. Babes. Ariko buriya inkoni hirigihe inkoni hirigihe kandi ngubamba isi ntakurura reka mugire buriya buri aho kuzataka ukabona insoresore nimo gusaba umusango divorce hafa serie aya abyitondemo oya nyembe cyangwa hari umuntu ko guteka imitswe sha zisuke zikorogwa sabira umuntu nawe urasaba ibyo utagira urasabanye abisaba ngo bajye kwiba amenye uvuga iki amenye uvuga iki ariko ngo ikorane buhanga ryaraje kandi riri mu bajene ubwo rero nabyo ari ukuntu abantu babihuza huza bagateranya bigashoboka atagira abajene banyiko makora akari akazi ni benshi do na weekend iraje ubwo ni none umuntu wo mwiza wo kwakira amafaranga mu kwaka yanyuma sigayemo na avance batarazi ihabwa nazo mu buraza kwinoza neza cyane so rero nanjye ndaje muri sport politics ndi uko namenyereye kwa gatano tugira umwanya wo kuganira kuri byinshi bitandukanye twagira duhuriza n'imikino ndetse n'ubundi tugasanga binafitanye niyo sano koko muzina politike muri rusange barabizi ko kenshi tuzenguruka isi n'ubundi turi ako n'ubundi siporo muri rusange ni kimwe mu bikorwa bihurirwaho n'isi yose muri rusange yaba atashana vava murabizi neza ko ni byakwiriye ikirere cy'isi yose muri rusange mu myaka yatambutse muri politike zagiye zibaho zose hagiye hiyambazwa n'ubundi siporo kugira ngo hagire ibibasha kuba byagerwaho ndetse n'ubundi hano bayambaje kugira ngo bagire bimwe bisenywa bitewe n'iyo siporo uyu munsi rero turaza kujya kure cyane mu myaka dusubire mu mwaka w'1936 ni mu mikino olympique yabereye Berlin mu gihugu cy'Ubudage ni imikino n'ubundi nayo ifite inkuru yasize n'umugani muri rusange bigendanye n'ibyayibayemo ndetse n'icyo abari bayiteguye bari bagamije muri rusange muzi neza ko icyo gihe aribwo icyo nakwita ingengabitekerezo y'abanazi ideology y'abanazi n'ubundi cyatse propaganda yaba aribwo arimo kugenda ikwira mu Budage hose banyiri kuyivukiramo baramaze kuyonka baragize umuco ndetse nimaze no gukwira mu kirere cy'Uburayi cyose muri rusange abo twakwita abadage ariko noneho bari baratojwe ku bwoko bwifata nk'ubwa mbere ku isi cyo kimwe n'abazungu muri rusange ane imyaka ikitwa umwirabura ndetse by'umwihariko noneho mu gice cyo kumugane w'Uburayi noneho umuyahudi we byari bihe ageraniwe cyane atari nabyita gatari mu bwisanzure cyangwa se mu byukuri abangamiye no kuba atuye ku mugane w'Uburayi rero tugiye guhuza iyo mikino olympic duhuze n'igihugu cyayakiriye cy'Ubudage nakubwiye ko yabereye iberere tuze kubihuza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri politike bise middle finger politics ngo wenda abantu tashobora byumvishije middle finger politics so rero middle finger politics okay. Oni okay. ni politike ya Amerika bakoresheje kugira ngo n'ubundi abashe kwereka Hitler ibitekerezo bye bimwe n'imwe ko bitari byo babikora n'ubundi bicishije n'ubundi mu byo yari yateguye imikino yabereye mu mwaka w'1936 bari mu gihugu cy'Ubudage nabwira abantu ko ariyo mikino ya mbere yabashije kwirikana kuri televiziyo ya olympique ubundi yarabaye mu myaka yo hambere yabereye muri Amerika yabereye hariya Stockholm muri Sweden ni imikino yabaga ariko n'ubundi report zikaba zakwandika cyangwa se bikagira ukundi kuntu bivugwa ariko mu byukuri icyo twakwita kuba umuntu yakwicara ari muri Afrika y'Epfo yakwicara ari muri Amerika akaba yakurikiranye iyo mikino icyo gihe byari bitarabaho ariko noneho bigendanye n'ubuhangange icyo gihe igihugu cy'Ubudage cyari kirimo kirerekana mu isi yose muri rusange Hitler n'abantu bari bafatanyije kuyobora iyo mikino
babifuje ko iyo mikino izaca kuri televiziyo na komite olympique rayo bafasha byose bigenda neza kuko nubundi icyo gihe igihugu cy'Ubudage cyarwanaga no kugira ngo kibashe kuba cyagarura isura yacyo nyuma yo gutsindwa intambara ya mbere y'isi n'ibihano byose bari bahawe bashaka kongera kwerekana amahanga ko bongiye kuba igihugu nubundi cyubatse mu ngerezi zigiye zitandukanye itere yakoresheje iyo mikino kugira ngo yerekane n'ubundi ubuhangange no kwigira by'Abadage abicishije muri iyo mikino rero biza gutuma nubundi iyo mikino aza kuba hasabwa mu bijyanye cyo kudaye kibisaba ko cyakwakira iyo mikino ibihugu byinjije ku mugabane w'ubure ntago byabyakiriye neza kubera ko byari igihe nubundi nazi itemerwaga n'abanyaburayi benshi bigendanye n'amahame yari ifite yo guheza bamwe ndetse no kwikuza kw'Abadage muri rusange bituma ibihugu bimwe na bimwe bitanemera ko iyo mikino abera mu gihugu cy'Ubudage nk'igihugu cya Espagne cyaza no kwitabira ino mikino n'abakinnyi bayo bose bavuga ko batakwitabira imikino ibere mu gihugu cy'Ubudage bitewe nuko bigendanye na politike zabo batazemeraga leta z'umwe z'abasoviyete nazo ntago zigeze zitabira iyi mikino bigendanye nuko zitari zibanye neza n'igihugu cy'Abadage bituma bo Abadage babima invitation zo kuba bakwinjira muri iki gihugu kugira ngo baze bakine ino mikino n'ubundi ubwo ni ibisigisi byo by'intambara ya mbere y'isi ndetse n'abandi barwanyaga icyo twakwita iyo ngengabitekerezo ya Nazi harimo batarayemeraga so rero muri rusange aho nshaka kuganisha ni mu bitabiriye no mu buryo noneho iki kintu iki kiganiro cyacu cyo mushaka kugitwara uburyo siporo ishobora kuba yaba umweyo yaba uburyo yakuriraho imbibi ubwoko bumwe butibonwagamo n'isi muri rusange cyangwa se bitewe n'icyo gihe nayo tekinoloji yari igeze n'uburyo abantu bafataga abandi icyo gihe bikaza kuba umwanya mwiza wo kuza gukuraho icyo gihe cyari kibuditse n'ubundi ku maso ya benshi mu Badage bari bazi ko umwirabura cyangwa se umuyahudi mu by'ukuri ibigendanye n'imbaraga n'ubushobozi bye bidahagije kuba yagira icyo ashobora kuba yakora muri iyo mikino rero n'ubundi Amerika nk'uko nabikubwiye mu cyo bise middle finger politics baje kuba bohereza umubare munini wabiravura muri imikino wohereza umubare munini w'abayahudi n'undi barahungiye n'undi mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika mu rwego rwo kwerekana yuko cyangwa se no kwereka Abadage ko ibyo bateguye byose n'ubundi nubwo bemeye kwitabira ariko n'ubundi nabo batari bashyigikiye ko imikino yakwakirirwa hariya murabizi ko muri Amerika naho ntago ari ukuvuga ngo kuba abirabura benshi baraje ngo wenda ni igihe bari bafite agaciro muri icyo gihugu oya n'ubundi bafite ko nk'ubwoko n'ubundi bwari bumaze iminsi nabwo busa nk'aho bucitse ingo y'ubucakara butarafatwa nk'ubwoko bwakwiye kujya ku meza imwe n'aba bazungu n'ubundi bamuri Leta Zunze za Amerika ariko Amerika yo iza kubikoresha nk'iturufu yo kugira ngo n'ubundi ise nk'aho yereka Abadage na Hitler muri rusange ko ibyo bateguye byose bitari ku murongo cyangwa se hari n'uburyo biteguye kuza kuba babishyiraho iherezo hari umwirabura tugiye kugarukaho wegukanye imidari igera kuri ine imbere y'amaso y'Abadage bakuze bazi neza ko ubwoko bwitwa umwirabura budafite ubushobozi bwo kuba bwahura n'umuzungu mu gikorwa icyo ari cyo cyose gisaba kwerekana ubushobozi ngo umwirabura abe yajya imbere y'umuzungu icyo gihe ni kimwe Abadage babibonye n'amaso yabo muri stade zabo hari i Berlin zitandukanye uwo mwirabura atsinda inshuro zigera kurenga mbere umukino wa mbere biba bamwe babisanishije n'amahirwe baravuga ati n'ubundi ahari wenda bishobora kuba ari umukino wa mbere atsinze kwiruka nka metero ijana asize abandi metero 200 abanikira 400 no gukora na team yose nabwo abasha kuba yatwara imidari niwe mwirabura cyangwa se yarashyizeho n'uduhigo dushyashya bamwita Jose Owens yashyizeho uduhigo icyo gihe tune dushyashya nk'umwirabura none hano dushyiraho nk'umukinnyi wa mbere washobora gukora guca utwo duhigo gukoresha igihe gito wikanga muri metero 100 yego gusiganwa muri metero 100 kanikira abandi gukorana na ekipe n'ubundi barimo gusiganwa muri metero 800 nabwo akabasha gufasha abagenzi bakabasha kuba bakwirukanka bagatwara umudari donc imidari ine muri rusange ari mu bayegukanye muri iyo mikino icyo gihe Amerika icyo yari ikoreye Hitler na politike ze ni ukwerekana ko ibyo Abadage babamo byose nta gaciro bifite icyo Hitler cyari gihagamije nayo ni ukugira ngo mu maso y'Abadage yari amaze iminsi bakuriye muri iyo ideoloji yabo ya Nazi yo kwerekana ko umudage abitaga abereye ko ari bo bantu bafite imbaraga kuruta n'abandi bose babikuriyemo banabitojwe yagira ngo aze yerekane
koko kubyo bigishijwe ari byanyabyo kuko no wandi mu mikino ryo mikino yose muri rusange abadage no bashobora kwikana imidari myinshi ariko uyu munyamerika nayo bashobora kwikana imidari ine noneho ikindi hiteriragamije icyo gihe no kwerekana ubuhangange no gukora cyane ko abadage kubyo bagezeho nyuma yo guhanwa mu kwa kubatsinzwe intambara ya mbere y'isi Amerika rero nayo yari cyane yiteguye kuza kwereka aba badage ko icyo bita nk'iturufu bari kurusha cyangwa se imirongo n'imiganda migari igihugu cyabo cyubakiyeho yo kwivangura n'ubundi bwoko katari igitekerezo cyiza ko icyo gihe no gabanya Amerika bikoragaho nabo bikoraga ku kigero n'icy'abadage babikoragaho urumva ko abadage kubaje kuno kugera n'igihe n'ubundi abayahudi baza no kwicwa yego muri genocide yabakoreye byo wenda byo ni ikindi kiganiro ni ikindi gice rero Hitler icyo gihe asa n'uwakozwe n'isoni cyane muri iyo mikino olympique n'ubudage muri rusange bwari bwikumye cyane abirabura kuko nyuma deba zakurikiye olympique n'uyu mugabo Owens impamvu yabaye mu star cyane nuko yarabashije kubikora mu maso y'igihugu ubundi kitemeraga kumwirabura ari ubushobozi na bucya yagira ashobora kuba hari icyo ashoboye nyuma aho nibo baje kumubaza aramubaza bati ko nyuma y'uko umaze gutwara aya marushanwa nyuma y'uko umaze gukora ibi byose abadage ko basigaye bavuga ko n'ubundi abirabura baje kuvumbura umva kiragiye n'ije baba ngo bagiye bakora ubushakashatsi mu mashuri y'abadage batangiye kwinyisha ngo n'ubundi abirabura ngara uburyo ngo imirimo y'imbaga ko bakora biborohe ngo kubera ko mu matako yabo ngo hari uburyo gimikaya yabo ari minini itandukanye n'iy'abazungu barimo bashaka impamvu zakumvikanisha ko kubatsinda bitaba ari ibintu byahatari yego ariko nyuma y'aho uyu musore yaje kuvuga ati yiri umwatlete gutsinda ubikesha kwitegura neza ubikesha gukora siporo kenshi ubikesha kufite discipline ndetse no kwiyumva no kwigirira icyizere bikwiye ko icyo ari cyo shobora kuba wagikora uyu mwirabura rero asa nkaho yabaye indererwamo ndetse n'ishusho rusange umuntu utekereje imikino olympique yabereye mu gihugu cy'Ubudage mu mujyi wa Berere n'ubundi ari wahite atekereza cyane yari yavutse mu mwaka w'1913 nibwo yarabonye izuba aza kwita Imana mu mwaka w'1980 uyu munyamerika hari mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 31 nibwo yaje kwitaba Imana ariko mu by'ukuri hari igisa nk'urujijo yasize mu maso y'abadage cyane cyane bari barakuriye muri iyo ideoloji nk'abana batuye bari mu mastade icyo gihe nta kindi babazaga ababyeyi babo bakabaza abarimu babo umwirabura bigenda ate ko tubone gusiga bene wacu abazungu umwirabura bigenda bite ngo tubashe kubona domina dukurikije ibyo dusanzwe tuzi ibyo twigishijwe ibyo twigishijwe yego rero icyo gihe nibyo muri umurunguna nateguye ngo tuganireho ubwoko bumwe bushobora kuba bwakwerekana imbaraga zabo biciye muri siporo byari kuzagora cyane abantu bafite inkomoko mu Budage icyo gihe ko kumenya neza koko niba mwirabura cyangwa se umuyahudi hari ikintu kindi ashoboye kidasanzwe bigendanye n'uko icyo gihe abantu kuko iyo ngenga y'utekerezo ya nazi ntabwo yari n'ubu ngubu hari n'abantu bakifite cyane cyane mu bihugu bitari no mu Budage ugasanga abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu bari muri bihugu bya Scandinavia ugasanga iyo ngenga y'utekerezo barayifite urumva ko yari yarakwiriye uburayi bwose muri rusange ndetse n'isi areba bagifite cyane cyane abiyumva nk'abazungu kuruta abandi icyo gihe rero icyabaye cyiza icyabaye cyanashimiwe cyane muri ino mikino ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwizohereje abantu bakinnyi babirabura ni ugukuraho icyo gihe umwana w'umudage icyo gihe ku byo yatangiye gukura afite impungenge ku nyigisho yahawe bivuga ati aribyo nigishijwe ariko aribyo nabonye atangira kujya mu rujijo yabonyereye yariteye none nabona itandukanye kure cyane n'ibyo yasanzwe yigishwa bo kuri bo wenda ndaza kugusharinga iyi story yose nawe uzo kwicishamo amaso akubwira ko umwana w'umukobwa w'imyaka 10 w'umudage wamaze konka iyo ideolojiya ya yakuraga zi neza ko yahura n'undi muntu utari umudage w'umugabo cyangwa se n'umusore cyangwa undi mumama kuba bagirana ikibazo yagomba kuba yamwifasha ari umwana mutoya kubera ko yatojwe ko ubwoko bwabo bw'abadage abari ari bo bafite imbaraga n'ubushobozi bisumba ibyandi bandi bose basigaye mu isi tekereza ko warakure muri iyo ideoloji noneho ukabona bya bindi wigishijwe byose umuntu aturutse ikantarange aje kubitesha agaciro mu maso yawe n'abayobozi banditse icyo gitabo cyose cy'uko mugomba gukura mu byigishwa Hitler yabaga yicaye muri stade ari kwirebera abona Owens anyanyagira agasiga bene wabo badage bahawe imyitozo ihagije
Icyo gihe rero nicyo abanyamerika byahise birangira bavuga ati iyi ngiyi niyo bita middle finger. Politics. Kweli. Kweli. Basebeje hitireri. None mpamvu bashyizemo imbaraga cyane bazi iyi mikino izerekana ku isi yose. Naga ari ibintu abadage bazicara ngo babihindure ko bashaka. Isi yose zabireba. Ari afite chance ku mikino bwa mbere mu mateka ya Olympic yari giye kwerekana mwaka wa 1936. Niyo mikino ya mbere Olympic yari giye guca kuri televiziyo. Baravuga tanga hano kubanza kwerekana hitiri ku byo yateguye byose yego udaje gwe twabonye bwateye imbere. Hari ibyo bamaze kugeraho. Ariko ibigendanye n'imiganda migari n'ibitekerezo udaje gubakiyeho. Ibyo twerekane kari zero. No gushaka kumwereka ko yibeshye mu bitekerezo yibeshye cyane. Yeah. Arakoze cyane imidurura niwe Owens niwe wabashije kugera kuri ibyo ngibyo byo ku gucuduhigo. Hari abadage bamukomeye amashyi. Nabo rafite iyo myumvire. Ni story nabonye ndavuga ni histoire na ka histoire numva karyoshye. Tugomba kwiganiraho. Numva karyoshye. Harero harimo ni somo rikomeye sinzi niba harura twemerera nyuma yo kumva isano umunota w'ubwenge ukaduha nk'iminota nk'itatu byaza kuba byiza tukabazanya ibibazo tugakuramo ni somo kuko nakahitwara umuntu yumva karyoshye kandi ka middle finger politics ya karimo nakantu k'isomo kuko tuzi neza ko namagingo yangaye hari bihugu bimwe na bimwe cyangwa se kwisi haraho usanga imyumvire nk'iyo ngiyo cyangwa ibitekerezo nk'ibyo ngibyo kandi nanone nibitekereza akakanya bitaga kwiye kuba bihari. Yego. Uyu rero uyu mwirabura Owens ni wowe wabaye imbarutso yo kugira ngo abirabura muri siporo batangire kugira agaciro. Ngira ngo reka twumve isaha n'umunota w'ubwenge turaza tugaruke kuri aka gace wenda nk'ibibazo.